Cenga umuntu rimwe amwinjiza, aravuga ati have sigaho mbona uko nyina kina neza cyane. Rayon Sport kwande kwa Hakim kwa Aimable kina neza kwande kwa Kadimu, Kadimu Ndiaye, Kadimu aratunguza kwa Yusu Dianye, kwande kwa Ndashimiye Richard, kina neza kwa kwande neza cyane. Omurenga Omba Bebe, Omba Bebe tena buzima hereza, kina neza cyane Omba Bebe. Orala Rayon Sport kina umupira bamushyira hasi n'isoti nabyo kupe Rayon Sport, kupe ahantu heza. Bene izi kufuranzi barakumva yaratera mu nshundura zikamwenyura zigaseka. Abareba barimo bagahita bamwenyura rimwe, abareba barimo bakaba bamwenyura rimwe. Kupe ya Rayon Sport ameza mu by'ukuri ntabwo ari kure y'urugo rw'umuntu muri metero ugiye ku izamu nka 38, 40, ntabwo mu by'ukuri ari hafi, ariko abari bashaka kuyikina neza bikemera. Ndabona hari abagiye kureba Robertinho, sinzi n'abo babagiriye kakireba. Turi kumwe nawe kuri Tuza TV, ntabwo ikaze cyane umukunzi wacu. Ukimara gukora subscribe umenye ko ugeze iwacu, iwawe imikino, kandi nawe uzagira ijambo ritaziguye ku iterambere ry'iyi channel. Imana ibahe umugisha mwe mukoze sub, Imana ibahe umugisha n'ukuri. Dukoze tuzamuke, nawe wakoraho. Abasaga 2300 mukozeho, ya ntego y'50,000 twayigeraho. Mukoreho turebe, koraho rwose inshuti yanjye. Ati tera kuko kashyirawe kuko itero hejuru y'izamu afata petit yiruka hejuru y'izamu. Abantu bamaze gukora like ndabashimiye, mwese mubyumva neza. Like zanyu nazibonye, murakoze. Sub zo ndabizi ko mwamaze kuzishyirashyira, kandi wowe aho uri ucora mugomba gusaba imigisha ukomoka ku Mana. Rayon Sport kimwe ubusa, Mukura ubusa. Katira kino umupira muremure cyane ujya kwa Kadimu Ndiaye. Kadimu ahita awufata neza. Ndashimiye mwese mubyumva neza. Like zanyu nazibonye, murakoze. Sub zo ndabizi ko mwamaze kuzishyirashyira, kandi wowe aho uri ucora mugomba gusaba imigisha ukomoka ku Mana. Kadimu Ndiaye akina neza. Rayon Sport kwa Richard Ndayishimiye, Richard Mushinga ntawe ukina umupira neza cyane. Yaba ariyo barihuta kwa vuba, barashaka gukina nande? Katurebe wereka baratuza, kiraza cyane kwa Ndayishimiye Richard, kwande kwa Dakwe, Dakwe akina neza kwa Richard, kwande nako kwa Haji Ombolenga, akina umupira neza cyane. Dore nawe mu buryo Igikundiro. Katirama cyabukano imakadira cyabukano umusibati muva mu nzira, umusibati cucu muva mu nzira. Reka turebe icyo agiye kwemeza. Imakadira bukano baba baracaburana rwose kabisa, ni umukuru ntabwo atuje, baravuga ati ibintu bica umusibati ntabyiboneye. Bagikuyeho nibyo, bagikuyeho nibyo. Rayon Sport yishimye, ubuzima nibyo. Umusifuzi ambwije ukuri ku ruhande ati habayeho kurarira. Aba rero nibo muri abatsira mushakira ahandi ikintu kiba cyanze. Nuko rero aba rero bamaze kujya mu bicu, nibwo buretse gato ubusa ku busa. N'ubu ngo umusifuzi Kicukiro ati koko byabayeho, ariko bare ntabwo bahagarara nubwo baracyari rwunagurana kabisa. Reka turebe Mukura, Mukura irakira karira. Aba rero. Nibo barabatsinda, mushakira ahandi ikintu kibaracyanze. Ugomba kurakora ikosa hano gukinwa n'ikipe ya Rayon Sport. Reba niba igitego cyahagiye bari gusiga bati cyaba no kurarira, yabanje kucyemeza siza ku ruhande, aravuga ati: "Reka reka." Uyu mukobwa sinzi ibyo yari arimo ayobora n'umusifuzi nyuma, aravuga ati: "Reka reka reka reka." Rayon Sport yarikibonye, ariko n'ubu ngubu ntabwo bararenga. Rayon Sport ashaka igitego n'ubu ngubu, kandi turamuze mushimire komeza ukora sub we gusa, aho bari mukora subscribe kabisa, mukorera ikosa musunika siza ati: "Nabyiboneye, ni ikosa." Shimira abakunzi bacu turi kumva aka mwanya, mbashimira, mbashimira, mbashimira. Bareyo muri imfura cyane, tuzaturere tuzaturere. Rayon Sport ubusa, mukura ubusa, ukina umupira no gusiba ati: "Nabyibonye." Noneho waraririye, noneho nibwo ubonye. Ya. Ubusa ku busa, Rayon Sport ibonye igitego, ariko bagusiga bati: "Habe mu kurarira." Nibyo, abantu turi kumwe dukurikiye, mbashimire, mwibuke gukora subscribe rwose. Ibi ndabibasaba n'abategeka, ariko mbinginga. Ya. Ubusa ku busa, Rayon Sport ibonye igitego, ariko bagusiga bati: "Habe mu kurarira." Nibyo, katurebe katurebe, bava mukura, mukura barakina, bazira mukura, ariko babakura babafatira, bazira mukura barakina, bawimanye, bazira mukura barakina umukino wabo. Katurebe mukura FC wafaranga baze kumva katurebe mukura, umusore wa yarano bagize abiranga. Reka turebe, turabona bari barawutakaza, habuze umuntu ukina. Katurebe, reka tumukura Mr. Square wasi ukina neza cyane, bona bari barakina, barikina neza cyane, kubita amashyi menshi cyane, baramushimira. Katurebe ukina neza cyane, bari barire kuva rwagura. Reka turebe aho bari mu Arayitaruka rekera Ombolenga, muzamu Sebato arawufata. Sebato Nicolas, umupira ahita awufata neza cyane. Ukomeza mugera mukanda like cyane, guhita twuzuza like 100, abana 1300 kabisa. Mwese mukanze like, ubwo twahita tugwa muri like 1000. Niba nta mutima mubi, kanda like. Sebato urimo aragenda ry'iminota. Lazare yari yatakaye, arayihorera avuga ati reka turebe. Ewana, mukomeze mugende mukanda like. Cyane umupira muremure imbere, Kadime Ndiaye wari umurenze. Kadimu uba yasohotse cyane, umupira wari umurenze, ariko ku bw'uburebure bwe buramufasha, umupira arawufata. Reka turebe, umupira aragwajiwe, baramutwara. Iyo ni Mevese. Reka turebe, arawitwarira neza cyane, yenda agundagurana cumi Kirabit, arazamukana neza cyane. Reka turebe, cenga cenga, subiza umupira ninde aratwara? Iyo ni Mukura Victory Sport, congamo, ariko Fitina Mbarenga aterataka, umupira arawugarura. Reka turebe, umupira kwa Muhire Keve, MK11, Muhire Keve agenda cenga cenga, Yusin unda pasi kwa Nsabimana Aimable Ramos, ariko mbona hari umukinnyi wari wagize ikibazo cy'umuntu, ashobora kuba ari Suleimani Dafe. Oya, ntabwo ari we. Reka turebe ninde hariya yavunitse. Ni Muhire Keve, MK11 kabisa, akaba yagize ikibazo cy'imvune, ariko ndabona ahagurutse agenda aninagira. Mukomeze mugende mukanda like, ariko wowe utarakanda subscribe nicyo gihe nako kanya kugira ngo kande. Reka turebe, umupira kwa Bugingo Hakimu. Bugingo Hakimu, turebye njye, afunga bara neza cyane, azamukana Bugingo Hakimu, Hakimu Bugingo, genda cenga cenga kwa Umborenga Fitina. Reka turebe, terayo, ariko umupira urarenga no kora ikipe ya Rayon Sport. Murera akaba ari igomba kunaga naga vuba vuba cyane, arawitwarira kwa Play, acomekera Biramahire Abedi, ariko Abedi arawutwata, umupira urukira kwa Sebwato. Sebwato kabisa, umuzamu kipe ya Mukura Victory Sport. Ubona yuko bo bakeneye draw, barimo bagenda batampereza gake gake, barimo baragenda batampereza gake gake kabisa. Wowe utarakanda sub, nicyo gihe nako kanya kugira ngo kandi. Reka turebe, gundagurana, comeka bara neza cyane, Mukura barakwinya. Reka turebe, Mukura Victory Sport, conga, Mariko, umupira uca ku ruhande no gutera ku mbere y'izamu rya Kadime Ndiaye. Kadima arimo arabwira nabi Nsabimana Aimable, aramubwira ati nkawe bari mu biki kweri? Ati buri mu biki? Kadime Ndiaye anga pasi kwa Nsabimana Aimable Ramos, acomekera Bugingo Hakimu. Hakimu Bugingo agarura umupira kwa Fitina Mbarenga, umupira ukora kuri kabiri, kuri gatatu, awushyira kuri kabiri, agonga pasi kwa Suleimani Dafi, mtoto wa Bamako, acomekera Muhire Keve. Keve baramutwara, ubona ko Muhire Keve uyu munsi byanze, ariko Bugingo Hakimu aratabara, subiza umupira kwa Nsabimana Aimable. Nsabimana Aimable acomekera Muhire Keve. Muhire Keve, reka turebe, cenga cenga, reka turebe, ikubita umuntu bwa Franda ajyaye. Muhire Keve gonga pasi kwa Biramahire Abedi. Abedi acongamo, arawura ukora gaturaba, ariko umuzamu Sebato n'ubundi arongera ahita awufata neza cyane yitonze. Sebato ahita yongera arafata neza cyane yitonze kabisa. Attention, attention, reka turebe, umupira kwa Kadime Ndiaye. Kadime Ndiaye comekera pasi kwa Nsabimana Aimable Ramos, gonga pasi kwa Suleimani Dafa, mtoto wa Bamako, comekera Richard, mtoto wa BJ Mushinga, naye comekera Haji, umwana w'Irutsiro, bamukorera ikosa, umusifuzi ati ni coup franc baratwalo. Manako rwose Muhire Keve, mbona n'umuvandimwe bigarutse mu gitekerezo. Muhire Keve ntabwo uyu munsi rwose abirimo neza, arimo aratakaza ballon nyinshi cyane. Reka turebe, Richard. Richard asubiza umupira inyuma kwa Fitina Mbarenga. Mbarenga acomekera Muhire Keve. Keve acomekera Aragwa Haji, asubiza umupira inyuma kwa Richard, asubiza umupira inyuma kwa Yusini Katurebe, acomekera Nsabimana Aimable. Rayon Sport ubona ko yose yazamutse. Nsabimana Aimable Ramos acomekera Rukundo Ramazana, ariko umupira ntiyawushyikira, aragenda urarenga. Umupira ni uwo kunagwa n'ikipe ya Rayon Sport ya Mukura, sorry, Mevese, amahindura ya Mukura kabisa. Attention, attention, reka turare, nago umupira muremure imbere, gundagurana, garura Nsabimana Aimable, Sulaiman Dafara kontra. Reka turebe, ibintu bitoroshye kabisa. Mukura Victory Sport irazamuka neza cyane. Reka turebe, congomo, umupira uca ku ruhande, gutera kambere izamu rya Kadime Ndiaye. Kadime Ndiaye acomekera ballon Sulaimani Dafe, batatu wa Bamako, zamukana ni ballon neza cyane kwa Iragwa Haji. Haji, reka turebe, iyo ni Murera, gonga pasi kwa Biramahire Abedi. Abedi bamwima akayira, Biramahire Abedi abura uko akina, baramukorera récupéra neza cyane. Attention, attention, ubona ko ibintu bitoroshye rero. Aya manota arabona umugabo aburundi ari bubone. Reka turebe, Biramahire Abedi kundagurana, Biramahire Abedi gonga pasi kwa Richard, kuri Richard, umupira bamutanga. Baramutanga kabisa, reka turebe. Mukomeza mukandira like, dukeneye kuza like 200. Yaracenga cenga cenga, babiri batatu banarakusanya nandagaza gogopo cyane Mukura, umupira kwa Metsa. Reka turebe, cenga cenga, kubita ubuntu bwa Faranda, ajya hehehe, reka congamo wa umupira uca ku ruhande. Atanze umupira kwa Muhire Keve, MK11 comekera Richard Mutoto BJ. Richard zamukana baro kwa Muhire Keve, Muhire Keve, Keve ariko bamukura baro. Umusifuzi aravuga ati mwamukora ikosa, idatanga n'ikarita y'umuhondo, ikarita y'umuhondo kabisa. Muhire Keve noneho sinzi kabyuka. Azizi Basane Munyakaminone kabisa nawe akaba agiye kwinjira mu kibuga hano, arinjirana n'uwitwa Kanamugire Roger, agiye gushyiramo umuwinga n'umukaseri, ashobora bwarakuramo dafe katurore katurore kabisa uko Robertinho agiye kubikora. Ariko mukomeza mugende mukanda subscribe, ukeneye kuzuza 53,000, ukeneye kuzuza 53,000 kabisa. Kwetu Sport ni umuryango mugari wa siporo kabisa, aha niho bibera ibya siporo byose. Reka turebe kufura yayo, kufura ya Mureri igiye guterwa nani? Papure ashobora kuyitera cyangwa Bugingo Hakimu. Katurore Sebwato nawe apanga urukuta, nawe yipanga. Reka turore rero ibicongo bo hejuru. Reka turebe impinduka Robertinho agiye gukora. Uwitwa Kanamugire Roger n'uwitwa Azizi Basane, umukaseri n'umuwinga, bakaba bagiye kwinjira. Sebwato akaba agiye gutera bano. Mukomeze ariko mugenda mukanda subscribe. Atera baro ndende, umupira urarenga baba we, amapira arenga no gutegwa no kunagwa na Ombolenga. Subiza amapira inyuma kwa Izini Diagne, longa pasi kwa Pino, kwa Nsabimana Aimable Ramos, longa pasi kwa Bugingo Hakimu, subiza amapira inyuma kwa Nsabimana Aimable Ramos, gundagwana na kwa Kadime Ndiaye, umuzamu w'ikipe ya Sport. Kadime Ndiaye tera umupira muremure imbere kwa Iragwa Haji. Reka turebe Haji arafunga neza cyane, Congomo ariko Abedi niyakurikira. Reka turebe Papre arafunga ariko ajyana nawo hanze. Papre ajyana nawo hanze kabisa. Makuru ubona ko bakeneye draw, barimo bakinira gake gake, barimo babara iminota bavuga ati rimwe ntacyo ryaba ridutwaye. Ekipa ya Sport ikaba igiye gusimbura za rero Kanamugire Roger n'uwitwa Azizi Basane kuranya, akaba bagiye kwinjira. Mukomeze mugende mukanda subscribe, ariko mukanda like, ariko mbwira abantu mufite imodoka ni nta rindi garaje wakoresha imodoka yawe atari muri Fiero Tokia garage. Ni garage rero hano Kicukiro mu Kagarama ku muhanda wa 467. Ubaye udukeneye cyangwa se hari ibyo ukeneye gusobanuza, wahamagara kuri 0782677966. Iyo ni Fiero Tokia garage, ikaba iyo idufasha kugira ngo tugende tubereke. Reka turabe ba, ariko ntiyawufunga. Awitwa Sulaimani Dafe byari munaniye kugarura bara. Reka turebe agiye gukora manda ceremony. Sulaimani Dafe ugomba gusohoka akinjiramo Kanamugire Roger Mukaseri. Reka turebe Biramahira Bedi gundagurana Bedi, amapira no kunagwa, akaba Sulaimani Dafe nk'uko navugaga asohoka mu kibuga. Dafe mtoto Bamako asohoka mu kibuga yinjiramo Kanamugire Roger. Kanamugire Roger kabisa, umwana waturutse muri Heroes. Rukundo Ramadan bakunze kwita Paplay, ari nako nawe asohoka. Akuyemo abanyamahanga babiri. Ashyiramo umunyarwanda umwe n'umunyamahanga wundi. Ngayo nguko rero kabisa, Rukundo Ramadani Paplay asohoka, Sulaimani Dafe asohoka, Azizi Basane yinjira, ndetse na Kanamugire Roger. Umupira ukaba ugiye guterwa na Sebato Nicolas. Sebato cyane, umupira muremure imbere, gundagurana, ariko reka turebe. Amusifuzi ati ni kufura ya Mukura. Bareba, baratsakuza bati ntabwo bibaho. Abareba bati ibi ntabwo bishoboka kabisa. Mbibutsa ko ku munsi w'ejo ikipe ya APR izaba imanuka mu kibuga n'ikipe ya Vision, umukino nawe tuzabagezaho live 5 kwa 5 kabisa. Ariko icyo musabwa nta kindi, ni ugukanda subscribe kabisa. Mukomeze, ariko mugende mukandaho, mukomeze mugende mukanda subscribe. Abari 2929, nzeko ko mwese mwakanzeho. Akaba ari kuri ikipe ya Mukura, uwitwa Kadimi Ndiya yatanga urukuta, bamwe bati ntago azi kurupanga. Reka turebe Kadimi apanga urukuta hariya. Reka turebe, reka turebe. Kufura, ikipe ya Mukura iri ahantu heza cyane, kufura nziza cyane kabisa, irabasaba kwitonda. Rutongomo Kadime Ndiaye abamenshi, umupira ukubitira poste vamo, contre-attaque, leta sararabira amahira Abedi banga poste kwa Azizi Basane, Azizi Basane, ariko baba we, Sebwato barayigeraho mbere kabisa. Attention rero, ibintu bitoroshye. Reka turebe Muhire Kave, Muhire Kave bamutera tackle ana we. Muhire Kave uyu munsi byanze, genda usimbuza Kave niwe nakura amahurwa. Hariya yashoboraga gushota kubera ko witwa Sebati izamu yari yaritaye, yarirangaje, ariko azamura baro bimwe bye, umupira n'undi birangira banawumukuyeho. Reka turebe Muhire Kave agundagurana, ariko umupira bawukuraho neza cyane. Mevese garura umuzamu wabo Sebato. Bati Dafe, uwitwa Dafe yasohotse, Swayimani yasohotse mu kibuga rwose kabisa. Swayimani Dafe. Mukomeze ariko mugende mukandaho, mukomeze mugende mukanda subscribe. Reka turebe Nsabimana Aimable garura baro neza cyane kwa Bugingo Hakim, mukurira wiba, ariko arisifura, yari ari muri oruje n'ubundi yanga kwirirwa cyane. Reka turebe umupira kwa Bugingo Hakim, Bugingo Hakim, Hakim usubiza umupira inyuma, gonga pase kwa Fitina Omborenga, mtoto wa Bijogo, zamura baro neza cyane kwa Richard, Richard agonga pase kwa Iragwa Haji, Haji ayifungira mukinnyi wa Mukura. Katurebe Watange Mensa, Mukurira kwitwarira. Reka turebe contre-attaque, genda cenga cenga, ariko mana we, turagenda. Kanamugire Roger gonga pasi kwa Muhire Keve, Keve ibintu ari gukora ntabwo biri kumuhira, yari akubise akantu k'akamanyeri, ariko n'ubundi asanga uwayihaye yaraye. Fitina Ombarenga, Omba Bebe Ombarenga, Fitina bamukuraho bareo. Reka turebe Mevese barizamukira neza cyane, ariko umupira ahitamo kuwurenza, aravuga ati aho kugira ngo mudutsinde reka baro nyirenze. Rushema Chris akaba agiye kunaga naga baro ndende, Mensa Boateng cenga umuntu, reka baro arayitakaza, gonga pasi kuraho, arawera Mensa Boateng. Reka turebe cyangamo umupira awutera hejuru, amwita Mensa Boateng, umupira awutera hejuru rero kabisa. Kadime Ndiaye agonga pase kwa Fitina Omborenga, Omborenga Fitina awishyirira hanze. Reka turebe. Cenga cenga, gonga pasi yo ni Mevese, barinjira neza cyane, cenga cenga, ariko katurore Gisin Richard Muhire Keve Richard, gonga pasi kwa Kanamugire Roger, Kanamugire zamukana baro neza cyane, gonga pasi kwa Bugingo Hakim, ambuka umurongo ugabanya ikibuga mo kabiri, Bugingo Hakim, gonga pasi kwa Kanamugire Roger, gonga pasi kwa Muhire Keve, subiza Roger, iyo ni Murera, gonga pasi kwa Azizi Basane, Azizi Basane kuranya, funga baro neza cyane Roger, Azizi Basane katurori, uko bita mu bwa Furanda ajyaye bamwima inzira, subiza umupira inyuma kwa Roger, gonga pasi kwa Muhire Keve, Muhire Keve agonga pasi Omborenga, umupira uramurengana no gutera imbere izamu rya Sebwato. Iminota ikomeza kugenda yicuma, umunota wa 23 w'umukino. Mukomeza mugende mukanda subscribe, 3200 byose mwizera ko mwakanzeho, nimba utarakandaho nicyo gihe nako kanya kugira ngo ujoininge umuryango mugari kabisa bakurikira Kwetu Sport. Katorore Mukura Victory Sport barafunga neza cyane, Boateng Mensa gonga pasi hakurya, funga baro neza cyane, iyo ni Mukura Victory Sport. Cenga cenga, shaka uko winjira, Obedi comeka baro, congwamo, urakoze nta kintu nakubwira, igipira gitanze. Mukomeza mugende mukandaho kabisa. Nsabimana Aimable, Mabure zamukana baro neza cyane, gonga pasi kwa Bugingo Hakim, Bugingo Hakim Kanamugire Roger, comeka baro kwa Muhire Keve, subiza umupira inyuma kwa Roger, aya ni Rayon Sport kabisa, irimo iragenda itambaza agapira gake gake. Omborenga Fitina, Muhire Keve, Keve umupira w'ishyira hanze, Katurebe Nsabimana Aimable, Mabure arizamukira Ramosi, ambuka umurongo ugabanya ikibuga mo kabiri kwa Bugingo Hakim, Hakim Bugingo arahandira, Katurebe igenda cenga cenga, ashaka uko agira bamwima inzira, Hakim Bugingo bamukorera ikosa, umusifuzi ati ni kufura kipe ya Rayon. Igitego cyabuze abasenga ni musenge. Iminota ikomeje kugenda yicuma kabisa, abasenga ni musenge. Rayon Sport iramuka inganyije ariko irusha amanota 5 ikipe ya APR, APR n'itsinda hasigaremo 2. Hehehe, akaba ari kufra abavandimwe ati kirajyamo ku manota 85, nanjye reka negereze ndebe. Muhire Keve akaba agiye kwitereramo kufra ikipe ya Sport. MK11 Tungamu Fitina Omborenga agarura akantu gatonya, umupira wicara ku ruhande. Atanze ibintu bitoroshye. Mukomeze mugende mukanda subscribe, mugende twibone neza cyane, mukomeze mugende mukandaho kabisa, mukomeze mugende mutyondaho. Sebwato cyangwa umupira muremure imbere, Boateng Mensa arayipongera neza cyane, Boateng shotareka shota Nsabimana Aimable, reka turebe Azizi Basane aragiserera, Azizi Basane cenga umuntu aramwandagaza, Azizi Basane kuranya, reka turore, gonga pase kwa Richard, gonga pase kwa Iragwa Haji, ko tubona bwa Furanda ajya Haji aracenga umuntu akubuza ikibuno, arongera aramusubira Haji congomo, ariko mana we Iragwa Haji afashe defense ajyana iburyo, arongera agarura ibumoso, ariko n'ubundi nawe birangira icyo yari gukoresha baro abuze icyo ayikoresha. Umutaka w'imvura, ariko sha muri iyi tako kajya ukiyita umutaka w'imvura, muriyita rwose. Ngo Adama, witwa Adama Bagayoga ari kuri benshi, ari ku gatebe namubonye. Tana umupira muremure imbere, turebye Bugingo Hakim kwa Azizi Basane koranya, Azizi Basane comeka igipira kirekire, acomeka igipira kirekire kabisa. Biramahira Bedi nta kindi yari gukora. Mukura batangiye kugenda biryamira gake gake, barya iminota, bavuga bati nibwo umukino ubanza twaranganyije, wo kwishyura twarabatsinze, ati wo kwishyura nitunganya ntacyo biba bitwaye. 2018, 2019, ubwo Robertinho yatozaga ino ekipe, ari batsinze Mukura rwose umukino wo kwishyura, ndabyibuka ibitego bitatu, awitwa Niyonzima Olivier Sefu n'uwitwa Mikael Sarpongo n'uwitwa Jules Olimwengo kabisa. Icyo gihe ubwo Rayon Sports yanatwaraga igikombe, bo bari bateretsemo ibitego bitatu by'ikipe ya Rayon Sports. Sarpongo rwose yari umeze neza cyane, wahesheje Rayon Sports igikombe, n'uwitwa Jules Olimwengo. Bene bitoroshye rero, none umukinnyi wa Mukura arimo asohoka, agize ikibazo cy'imbona, arimo agenda asohoka. Bene bitoroshye rero, Sebato Nicolas akaba agiye gusubiza baro mu kibuga. Nicolas atera umupira muremure imbere, funga neza, ubi awuta hanze. Uwitwa Obedo anahamagawe ndetse no mu ikipe y'igihugu Nsabimana Aimable. Funga pasi kwa Yusini Diagne, comekera pasi Fitina Omborenga, Omborenga Fitina Omborenga. Mukomeze ariko mugenda mukanda subscribe, mukomeze mugenda mukanda kabisa. Reka turebe ubugingo wa King, funga pasi ayihereza Zizi Basani, gonga pasi, arafunga neza cyane Yani Murera, ariko arawutakaza, comeka baro arayifatira. Reka turebe Kadime ndiye kwa gusohoka kwe cyane kuratabara umupira, awugeraho mbere. Kadime ndiye tujya tumugaya gusohoka cyane, ariko hano ndabona ari byo bitabaye, kubera ko iyo uriya mukinnyi awufata mbere nta kindi cyari igitego rwose, nta rundi rubanza. Umupira no kwanaga ikipe ya Mukura. Rushema Chris ngarura baru nkundagura na Haji Muhire Kevin, arayifunga neza cyane, acoma baro kwa Bugingo Hakimu Bugingo katire bisubiza umupira inyuma kwa Nsabimana Aimable Ramos Mabure subiza umupira inyuma kwa Hakimu Bugingo arahandi. Reka turebe Bugingo Hakimu ashaka aharamubura, abareba barasakuza bati iminota irimo iragenda we. Hakimu atangira hazira kwa Kadime Ndiaye, Kadime Ndiaye acomekera mwene wabo Yusini Diagne. Reka turebe, zamura baro kwa Iragwa Haji aracenga, aragwa. Reka turebe Boateng arawitwarira, aragenda cenga cenga, acomoka bara, ariko cyo Gol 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 Mukura! Amahindura niyo mabi, abana baturutse iriya za Butare bambuka i Nyanza, barababwira bati ni ku gicumbi cya Murera, barakomeza bererekeza za Muhanga, bagera iyo za Kamonyi, barazamuka, terekamo igitego cyiza cyane kabisa, ati turabasoje. Atansiyo atansiyo, iyi minota babatsindiyeho ni mibi cyane. Umunota 78. Awitwa Boateng tanze agapira keza cyane kabisa, Katrore tungamo, ariko umupira awuta muri kona, awuta hanze, nako nagwa n'ikipe ya Rayon Sports. Naga umupira kwa Muhire Keve, comekerera gwa Haji, ariko umupira urarenga, ni kona ya Rayon. Abareye imibare ijemo ibihekane. Imibare yisizamo ibihekane. Abareye imibare yisizamo ibihekane kabisa. Mwereke bacongamo bo mupira urarenga. Hakurya amahindura bati tumeze nabi. Mana we, abareyo ikipe ya Mukura, ariko iyi Mukura ni mbi koko. Reka turebe, arayongera arawifatira, zamukana baro neza cyane. Reka turebe, gonga pasi kwa Obed Boateng, ariko arawutakaza. Contre attaque ikipe ya Rayon Sports. Richard cuma baro ariko kuraho neza cyane. Mukomeze mugende mukanda subscribe. Sami Mane Mabre ngapasi kwa Bugingo Hakimu. Hakimu Bugingo cyari igipira kirekire imbere. Reka turebe kanda mugerero ariko baba we. Abana bitorokeka bari kona iragwa hasi. Ataka bari giye kwicongeramo congamo ariko abona umuntu umupira kwa Rishari, yari umupira kapitina Wambarenga kapitina Rishari yaragwirirana ariko umupira arawutwara asubiza inyuma kwa Muhire Keve. Keve atangira azera ku muzamu we Kadime Ndiaye. Kadime atera igipira kirekire imbere, Azizi Basana afunga inzoka. Azizi Basana yakoranye afunga inzoka. Iyo byanze biba byanze kabisa. Mukura batangira kuryama, atangira kurya iminota kabisa. Abarayo ndababonye nimumbonye. Ni urugendo rwo gutangira igikombe none ndabona murimo murambeshya. Mwikosore, mwikosore kabisa, mwikosore, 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 mwikosore kabisa. Mbona icyo ikintu. Reka turebe umupira kwa Itini, subiza umupira inyuma kapitena Omborenga, Omba Bebe, Omborenga fitina congamu ariko baratakaza. Boateng umwana kabisa wakinnye neza cyane, watanze asite nziza cyane. Reka turebe genda bacenga cenga Mevese barongera barigendera. Reka turebe congamu ariko Kadima arafata. Kontra-ataka ikipe ya Mukura sasa rero bashaka icya kabiri, comeka baro kwa Boateng ariko umuzamu Kadima arabifatira. Agiye kuyitera da. APR Sport gashobora gutsindirwa match ya mbere kuri ino stade nyuma yo kuhakinira na APR imikino itatu yose ikarangira ari ubusa ku busa, ikahakinira na Gasogi ikayitsinda igitego kimwe ku busa. Noneho Adama Bagayogo akaba agiye gushyiramo umunyemari Adama kugira ngo arebe ko nawe hari icyo yafasha. Umwana ushotera kure nicyo kintu cya mbere muzi, washotera kure yabonye uburyo akaba akuyemo Haji. Haji asohoka yinjiramo Adama Bagayogo sora iragwa Haji. Reka turebe umupira kwa Richard, comeka baro kwa Bugingo Hakim, comeka baro Arayifata neza cyane, reka turebe Muhire Keve. Keve congamo akona. Ekipe ya Rayon Sports kabisa maze amezi 5, igiye kugira amezi 5 iri ku mwanya wa mbere. Congomo bo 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 Nsabimana Aimable wari ukize ku mutwe ariko biranga. Mukomeze mugende mukanda subscribe. Abareyo mwahaye prime mukura yabakubitiye APR 1-0. Reka ba APR nabo babishyure bayihe prime. Mukomeze ariko mugende mukanda sub. Dore umupira muremure imbere, koraho n'umutwe, arayifatira Mevese cenga cenga, ba Adama Bagayogo bare ye ya mbere kwa Rishari, subiza kwa Kanamugire Roger, gonga pasi kabiri Amahira Bedi, Adama Bagayogo acomekera baro nabi cyane, Makorera wifatira, abona ko rero rwose byanze. Katurebe Boateng Mensa bamukorera ikosa, Cucura ati ni kufra, ati ni kufra, ni kufra, ni kufra, ni kufra, ni kufra, ati ni kufra ikipe ya Mukura. Amahindura niyo mabi, narababwiye amahindura niyo mabi kabisa. Iriya barateri ntawayikuramo. Iriya yari imana yiziye mukoto, noneho niwe yamukaraze. Nubwo waba uri umuzamu ushobora guhindura. Akaba ari kufra kipe ya Mukura Victor Sport. Mevese yagufatiye yitwa Rayon Sport mu mikino ibanza yitera 1-0. Congomo umupira no gutera ku izamu rya Kadimi. Ahita bakina vuba kwa afite Ombolenga Fitina acomeka baro kwa Muhire Keve. Keve acomeka baro kwa Bugingo Hakimu, ambuka umurongo ugabanya ikibuga mo kabiri. Bugingo Hakimu subiza umupira inyuma kwa Kanamugire Roger, subiza kwa Bugingo Hakimu. Hakimu acomekera Adama Bagayogo ariko baro ntiyayifunga neza. Adama arongera arikipera, subiza umupira inyuma kwa Kanamugire Roger, ariko umupira barawenza nuko nagwa na Rayon. Nagava kwa Adama Mutoto Munyemari, subiza umupira inyuma kwa Roger, gonga pase kwa Adama Bagayogo, subiza inyuma kwa Roger, gonga pase kwa Bugingo Hakimu, subiza kwa Adama Bagayogo, gonga pase kwa Kanamugire Roger. Barimo bagenda bayerekanya neza cyane, tera umupira muremure kwa Muhire Keve, ariko Keve bamukuraho, akaba ari kufra. Adama Bagayogo akiniye na buriya musore ikipe ya Mukura, bahamagara abaganga, barimo bahamagara abaganga bati mujye gutabara, iki gikombe kizabona umugabo gisiba undi. Iyi Rayon Sport nayo kabisa. Hano ndi muri media, hano hari utunuza tw'umweru. Akipa Mukura akaba ari kufra, amazamu akaba agiye kwihanira, atera igipira kirekire imbere ku muzamu kipa Rayon Sport Kadimi. Kadimi atera umupira muremure arashaka Bugingo Hakimu awufungira hanze, umusifuzi ati nuko nagwa n'ikipe ya Mukura. Arababwiye ni iyo byanze biba byanze. Atansiyo, mukomeze ariko mugende mukanda sabu, mukanda subscribe kabisa. Bariho Katurore. Urabona ko igikombe cyandagaye, iki gikombe kirandagaye, ariko na Darko Nović nawe sinjya amenya ibye. Wabona yongeye akacyandarika, wabona yongeye akacyandarika, induru zikavuga. Uwitwa Darko Nović ni umunyaserbia, nawe sinjya amenya ibye kabisa, sinjya amumenyera. Ekipa ya Rayon Sports rero ni ikipe ya Mukura. Reka turore akaba kunagwa, akaba ari uwo kunagwa. Ikipe ya Mukura anaga umupira muremure imbere, cenga cenga kuri agana muri kona, agaruramo baro Kadima arawufata. Reka turebe Kadime Ndiaye aburuwaha, ahita acomeka baro kwa Zizi Basani kuranya, ariko bamukoraho baro nawe abana yuko ibintu byanze kabisa. Reka turebe Nsabimana Maburi acomeka baro kwa Muhire Keve, Muhire Keve, Keve, Keve Kereveni teratakira, arataruka, funga baro neza cyane Muhire Keve, congomo. Reka turore Rishari awufungira Mukura. Baba we, ibintu bikomeje kugorana. Ineza mbona atereka mu udutima twa nyamukandagira, ubanza ari afana. Mukomeze ariko mugende mukanda subscribe, mukandaho kabisa, mukandeho, mukanda. Mbibutsa ko ejo tuzabageza mu match za ikipe ya APR n'ikipe ya Vision ewana, ariko match izakurikira umuntu wakanze sub, umuntu wapyonzeho kabisa. Reka turebe, comeka baro kwa Rishari, Rishari kwa Bugingo Hakimu, Hakimu Bugingo tera igipira kirekire imbere, Mukurira ariko neza cyane, zamukana baro neza cyane MVC. Reka turebe, arafunga neza cyane, tera tackle, umupira awushyira hanze. Mukomeze mugende mukandaho kabisa. Umuntu utarakanda subscribe yaba ari kunsebya, kandi nawe afite imodoka, mbwira ko muri Fiera Tokia Garage ariho bakoresha imodoka yawe kabisa. Attention, attention rero, umupira nuko nagwa ikipe ya Mukura bakina gake gake bitonze kabisa kwa Boateng, genda cenga cenga, comeka baro, ariko Azizi Basana abifatira. Contre attaque ya Rayon, Azizi Basana aragiserera muri babiri batatu, Azizi Basane batereka hasi, ikarita y'umuhondo, ikarita y'umuhondo. Ati nimuzane gaturore. Iminota yamaze kuyoyoka, iminota 90, dutegereje inyongera, tegereje iminota y'inyongera kabisa. Ikipe ya Rayon Sports tukareba nimba ibona rimwe cyangwa nimba naryo iribura. Akaba ariyo match ya mbere ikipe ya Rayon Sports igiye gutsindirwa kuri ino stade Amahoro ivuguruye. E. Muvandimwe arimo arambwira ati Wasiri yatangaje iki? Wasiri yari yatangaje iki? Ngo natsindwa ntazongera gutangaza, azatangaza se ntazatangaza? Ehehe, azatangaza rwose kuko Frank Paratwaro. Iminota 7 y'inyongera, igice cya gatatu cy'umukino, iminota 7 y'inyongera, iminota 7 y'inyongera, iminota 7 y'inyongera kabisa. Muhire Keve tera baro ndende, kuraho baro, reka turebe, aracyakomeye imbere za mu gikipe ya Mukura, agundagurana Nsabimana Aimable, Richard subiza umupira inyuma kwa Bugingo Hakimu, Hakimu Bugingo, reka turebe, subiza mu baro, reka turebe, aracakabira amayira Beza, ariko umupira uramurengana, umupira uramurengana. Igitego 1-0. Ngabariyewe muri hehe, muri hehe se mwapfuramwe? Iyo mbibutse ndabakumbura. Mukanda subscribe wana, si njyewe wabwiye ngo bababwiye. Njyewe babibabwiye rwose, icyo nakoze ni ukubereka match. Mukomeze mugende mupyonda kabisa. Reka turebe gundagurana. Azizi Basani, Azizi Basani, Basani, kufra. Igikombe kirandagaye kuko na Darikonovic simwizeye. Igikombe rwose kirandagaye muri gare. Reka turore, katurore, katurore. Kufra igiye guterwa na Muhire Keve. MK11 acongamo baro, bakuraho neza cyane. Ubona ko Rayon Sport rwose kugera mu izamu byanze, akabura kunagwa n'ikipe ya Rayon Sport. Umupira uri kuri benshi ya Mukura, baramwima, ariko umubarabara baramuha. Richard akaba asohotse, yinjiramo Eranga Kanga. Eranga Kanga Prince Junior, Erenga Kanga Prince Junior kabisa karongeye. Reka turebe nuko kunagwa na Rayon. Muhire Keva ashaka kunaga vuba vuba. MK11 ya Borenga Ubore, ariko Mani ishobora byose. Borenga afite n'umupira, ahita awubura. Aya manota rwose na rimwe sinzi ko abareyo muribona, bino birakomeye cyane. Mukande subscribe, mukande subscribe kabisa. Biriya bintu uriya mukinnyi akoze ntabwo bibaho. Umupira arawinagira, aranawusota. Bati muwinagire Reyo, bahita bawuha Reyo kugira ngo iwunage. Katurebe Muhire Keva aranagira nde? Aburuwaha anagira Adama Bagayogo. Adama agundagura na Adama, bawusubiza hanze. Mukuru irimo irakina, ishyira umupira hanze, irimo irarya iminota kabisa. Reka turebe Muhire Keve, MK11 coma, barayitanga nabi. Reka turebe Moko Kadime ndiyaye kwa gusohoka kwe cyane kuratabaraye nanone, ari yasohotse cyane kabisa. Witwa Muhire Keve yarutakaje baro. Rayon Sport kabisa niyo bayongera iminota 20, biragoye ko yabona igitego. Contre-attaque ya Mukura sasa rero, abona ko ikipe ya Rayon Sport rwose kubaka uburyo kugira ngo barebe ko bagera mu izamu byanze. Iminota 7 babashyireho irarangira, niyo babaha indi byanze rwose. Abareyo bitahira uw'abareyo nyine. Umunota wa 93, bagomba gukina iminota 97 kuko bongeye iminota 7, wa 94 winjiramo. Iyo byanze biba byanze, ariko buriya draw ibishoboka kuko igitego ni nk'urupfu, isegonda ku isegonda igitego cyajyamo. Reka turebe, zamukana bano neza cyane. Ranga Kanga Junior Prince kuraho baro, umupira kwa Ombolenga. Bati ni kufra ya Rayon, bahita bayitera vuba vuba. Umupira kwa Muhire Keve, comeka baro kwa Adama Baga. Adama acomeka baro kwa Ndere. Reka turebe, funga baro neza cyane Nsabimana Mabure wizamukiye, agiye kuri atake. Mabure agiye kukishakira. Reka turebe, subiza kwa Muhire Keve. Urakoze, urakoze Keve we. Muhire Keve uyu munsi byanze rwose. Umunota wa 94 ukiri wa 95. Mbona umukinnyi wa Mukura yaryamye hasi, arimo ararwana, avuga ati reka ndya iminota. Cucura ajya gukiza Katurore. Iminota nayo barimo barayirira barwana. Abavandimwe bafana APR mbona hano muri comment bameze nabi cyane, ariko nizera ko sub mwamaze gukandaho. Ejo nzabereka amakipe ikipe ya APR na Vision. Nizera ko subscribe kabisa mwamaze gupyondaho, nizere ko subscribe mwamaze gupyondaho. Reka turore icyo Cucura ari bukore. Nizere ko subscribe mwamaze gukandaho. Katurore nari nzi ko agiye gutanga umutuku, ariko ndabona ntawe atanze. Sebato, abareyo mutahe mwihangane, bibaho. Naho bitaba n'i Burayi bibaho, ikipe irakubitwa. Reka turore gundagurana, umupira urarengana wakoragwa n'ikipe ya Rayon Sport. Ombolenga Fitina niwe ugiye kunaga, aranagira. Reka barashaka 1-1, izamukana baro neza cyane, arawitwarira Bugingo Hakimu, comeka baro kwa Azizi Basane Kuranya. Azizi cenga cenga, kubita umwuga Furanda, ajya hera handi, comekera baro hu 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 hu, amapira bati no kunagwa. Nsabimana Aimable ubu niwe uri kuri attaque. Ramos kabisa ubu niwe yagiye kuryitahira. Nsabimana Aimable niwe wagiye kuri attaque, arimo avuga ati ndakibona. Muvandimwe Jean Marie Vianney kuri benshi nawe aribwira abadefanseri ati mwese mujyeyo, ati mujye gushaka uko twariryamamo tukareba ko aya manota twayabona, ati mujye kuriryamamo kabisa, ibintu bitoroshye rero. Kontra mukore ko turebe hehe akadimendi Bugingo akimatera igipira kirekire imbere hariyo ndereka turere amapira, ariko uruhukira mu ntoki za Sebwato. Ja murakoze, nta kintu nababwira bareyo. Iminota 7 yamaze kurangira, iminota 7 y'inyongera yamaze kurangira, iminota yamaze kurangira. Abafana ba APR bamanitse amaboko bati iminota ko yarangiye, umukino ukaba urangiye. It's a full time. Mukande subscribe, ariko ejo nzabereka match ekipa ya APR. Darkonovic tuzareba niba igikombe atacyandarika Nyabugogo. Darkonovic tuzareba nimba igikombe atazacyandarika Nyabugogo. Mukande subscribe, match nayo nzayibereka. Awitwa Darkonovic tuzareba nimba igikombe atacyandarika Nyabugogo. Uwitwa Darkonovic ubu niwe twese duhanze amaso. Nuko match irangiye rero, ubaye itarakanda sabu.